anasobanura dukoze impamvu dukoze iki kintu. Impamvu banza guhagarara hano no kugira ngo utegereze ubanze urebe imodoka zifite ferite zone zitambuke. Umaze kubona nta modoka isigaye yo nibwo wemereye kugenda uje ugahita winjira mu kagongane niba wari mu ikosa twagiye none ko nta indi modoka isigaye yo katesane irinde kugongora mu rugo hagati gake ugorora kare imodoka itararenga umuhanda ukanagorora ureba neza kutagonga imodoka ziri mu mukono utari wawe. Kiratapa kivuga imbere hari agahanda k'abanyamaguru. sawa tata tugasubira inyuma para manevre twagiye ubundi yuko tubanza kureba moto vizeri nk'uwo munyonzi ubona ko ari kumugonga tugenda iyo ukora manevre ubanza kureba inyuma yawe tugenda gira imbere cyane hagarara aho ngaho shyiramo double chantier yo gusubira inyuma shyiramo rivanse hanyuma dusubire inyuma turinganize rotovizeri nawo umurongo wo hagati shyira karindwi reba iyo rotovizeri ingana n'umurongo wo hagati urutugu rwa rurenga gato rutoze kangana n'umurongo wo hagati icyo gihe imbere utari bwire gukora indi manevre uhita ugendera rimwe bagiye shyira karindwi gende gake tugorora ayibonye hano bitoroshye guhunikiza imodoka nabyo ni foromeri shyira karindwi. Hari ikintu abanyeshuri batajya bitaho cyane cyane iyo batwaye mu muhanda nko kugenda begera no murongo hagati mu gihe bahuye n'imodoka nini bahura nayo kuko bari bawegere bari mu mukono wabo bagahita bahunga cyane bikaba byamukuraho kugonga nk'umunyonzi cyangwa se kurenga umuhanda akaza mu kayira k'abanyamaguru kandi ntabwo biba byemewe. Iyo ni zigzag. Ahubwo iyo utwaye imodoka ureba imbere yawe ukirinda kurenga no murongo ugabanya umuhanda mo kabiri ko n'imodoka ibiri kumanuka nayo ibiri kugenda mu gisate cyayo bityo bituma uguma mu mukono wawe. Hari ukuntu umuntu ahura nkaho nk'uko nguko agahita ahunga byaba ngombwa ugasanga nk'umumotari wari wamudepanshije mu mukono utari uwe aramuhutaje byo bijya bivamo nko kugonga. Tujya tubona imodoka z'abanyeshuri zagonze zikagwa muri rigori cyane cyane ibyo bintu biterwa no kuba umwarimu yarangaye kuko tuba dufite pedali zo kwirinda impanuka. Ariko no munyeshuri twaye neza, umunyeshuri wize iminsi ine yonyine ararenze kabisa. Gera kuri kamera akagabanya umuvuduko akagendera ku muvuduko wagenwe. Umuntu uri kugendera muri 60 kandi imodoka 60 bayirukanka dore ko temera no kuwurenza mu gihe imbere yawe hari icyapa cyagennye uwo muvuduko. Ubu hari n'uwa 80 yawe ugezamo bitewe n'uko umuhanda uganetse ko nta hantu wajya apfa gushyira icyapa cya 80 muri sisiro cyane nk'aha ngaha hambukira abantu cyane tsika turi kugendera ubwo nta n'abantu bahambukira ariko ni mu muhanda mitoya niyo mpamvu bashyiramo icyapa cya 60 bagashyiraho na kamera ku buryo birengeje ubwo waviyoye banakwandikira. Uyu muhanda twinjiyemo ni wo kuri stade ya Bugesera i Nyamata. Aha niho dukunda kwigishiriza bisanzwe mu gihe ikizami kiri kuba. Urumva ntabwo wakwigisha circulation umunyeshuri wize itarageza nk'iminsi 5, umunyeshuri w'umutangizi aho ikizami kibera uri kugenda ugongana na polisi bari mu kizami cyane cyane abo bangamiye umukandida uri gukora ikizami cy'uwo munsi. Uyu muhanda kuri stade rero cyiza cyawo ni ahantu haba hatari akavuyo, ni imihanda wo muri quartier. Urumva mu masaha mu gitondo ndetse n'ari mugoroba amasaha yose nta muvuma y'imodoka cyangwa ibindi bintu babirimo. Kwigishirizamo rero umuntu w'umutangizi ikintu cyiza cye nuko isomo ushaka kumwigisha ari ryo yumva kubera ko nta bindi bintu biba bihari byo kumubera inzitizi. Urumva mu muhanda munini abavuga ati iriya modoka ne depansa gute uramunyonze katamvira mu nzira kubera n'ubwo baba basangana. Umujyanye muri uno muhanda utarimo ibinyabiziga byinshi mwigisha kwangaje vitesse ukamwereka uburyo bazipangura uburyo bazipanga kumbwira uburyo binjira mu muhanda bibutse ibinyoteri kubera ko nta bindi bintu aba afite byo kumubangamira. Ibyo bintu bimufasha kubyumva neza cyane. Uyu muhanda niwo dukunda gukoreramo, niwo uri muri quartier utakunda kugendamo ibinyabiziga byinshi. Bityo rero umuntu wese wakwifuza kwigana natwe yazaduhamagara kuri nimero dukunda gushyira kuri video za YouTube yacu kuri Teacher Musoni Rwanda cyane cyane no muri comment cyangwa no kuri
ya magambo twandikaho haba hariho nimero, dukunda gushyiraho nimero nyine, waduhamagara tukagufasha. Icyiza cyo kwiga sirikirasiyo rero, mbere y'ibindi byose, sirikirasiyo ni ikwigisha ibintu byose n'ubundi twiga mu kibuga. Iyo wize sirikirasiyo neza, amakona ntabwo yakunanira, kuko muri sirikirasiyo dukoresha retroviseri kuri ya mirongo igiye ishushanyije mu muhanda, cyane cyane nk'aho hatari imodoka, kuko ntabwo wajya mu muhanda principal ngo uteremo rivanse. Hamwe muri abanyeshuri bazi ubwenge, ntabwo ibyo bintu byakunda. Ariko iyo uri mu muhanda wo muri quartier, umunyeshuri umushyira ku ruhande, ukamuhagarika, ukamusubiza inyuma, agakoresha retroviseri umuhanda umwanya muremure, retroviseri akayimenyera ku buryo umujyana mu ikona, ukabona ikona yari asa n'uwagiye mu muhanda. Parikingi umwinjiza mu duhanda, ukajya mukoresha manevre yo gukoraho manevre no gusohokamo, aho niho amenyera parking. Kari akagaraje parking cyangwa tikos, umuntu ubundi ufata wamburi mu muhanda ukamubwira ati njya muri amanda rivanze, agaparika mu mukono we hagati y'umurongo ugabanya ako gahanda mo kabiri, agaparikamo neza mu gisate cye. Bivuze ngo urumva ibintu byose tubitegurira mu muhanda. Hari abanyeshuri bajya bagaragara nk'aho batize sirikirasiyo, ugasanga mu muhanda na sirikirasiyo ntayishoboye, no mu kibuga ari nayo mpamvu mfite abanyeshuri benshi. Abanyeshuri byibuza umunyeshuri uwabyumvishe vuba yiga iminsi 10, uwatinze kubyumva amara iminsi 15 umwigisha mu muhanda wonyine, ku buryo umujyana mu kibuga umuntu wese yahamusanga batuye umuntu amaze iminsi yiga. Ariko hari umuntu usanga ari guca mu makona cyangwa se ari mu kibuga akaba yatuye umuntu, no mu muhanda ntabwo yahashobora. Ariko hari uburyo umuntu wabyize neza uba ubona ko byose afiteho amakuru menshi ahagije. Dore ibintu by'ingenzi utagomba kwibagirwa mu gihe uri muri sirikirasiyo.
Kirazira guhagurutsa imodoka aho uhagaze aho ariho hose utambaye sentire. Byumvikane ko utakatsa imodoka utarambara sentire. Icya kabiri, kwibuka gukoresha ibinyoteri neza. Ibinyoteri ni indangacyerekezo cyereka abantu bakuri inyuma aho werekeje. Nk'urugero, iyo bakubwira ati turajya iburyo, ushyira ibinyoteri cy'iburyo, umuntu ukuri inyuma agahita amenya ko ari rwo ruhande uraza kwerekezamo. Cyangwa se bagusaba kujya ibumoso, umuntu ukuri inyuma agahita amenya ko ari rwo ruhande uraza kwerekezamo. Igihe muri mu muhanda bisanzwe ukurikiranye n'izindi modoka, washyiramo igice cyo kujya iburyo bahita kudepantiriza ibumoso bakigenda kuko babonye neza aho ugiye. Icya gatatu cy'ingenzi ugomba kwibuka ari nacyo gikomeye ni ugukoresha vitensi zawe neza. Ntabwo washyiramo vitensi ya mbere ngo ugende hafi kilometero kiri muri vitensi ya mbere ngo uvuge ngo utwaye neza. Vitensi zigomba guhinduka kandi mu gihe gikurikiranye neza. Ugomba kwihuta ugashyira vitensi ya mbere, kwihuta ugashyiramo iya gatatu, kwihuta ugashyiramo iya kane. Ugomba gukoresha vitensi zawe zose neza mu gihe ubona biri ngombwa, ukanazikuraho mu gihe ubona buri ngombwa. Hari umuntu uri muri vitensi ya kane bamubwira guhagarara agahagarara nta kibazo, yanahaguruka agahita yibagirwa ko mu gihe cyose duhaguruka na vitensi ya mbere. Iyo ahagurutse mu ya kane numva vitensi dushyiramo twafashe umuvuduko, ntabwo wayihagurukiramo nta muvuduko ufite. Ubwo iyo uhagurukiyemo ari iya kane ihita izima, biba bigusaba kongera kwibuka gusubizamo vitensi ya mbere kuko wari wanahagaze. Dore ikindi kintu cya kane utagomba kwibagirwa nanone, wirinda cyane kwegera inkombe z'umuhanda, bityo ko bitera umuntu muri kumwe ubwoba bw'uko ushobora kugonga. Cyane cyane kwegera umurongo wo hagati byagutera ibyago byo kugonga umuntu mugiye kubisikana. Kwegera umurongo wo ku ruhande byagutera ibyago byo kugwa muri rigori cyangwa se kugenda ugonga utuyira tw'abanyamaguru. Icya gatanu ari nacyo cy'ingenzi cyane ni ugutwara imodoka yawe ugasigamo umwanya uhagije kandi witaje ikinyabiziga kikuri imbere, kugira ngo kibaye ngombwa ko kigutungura kigahagarara nawe ubone umwanya wo guhagarara. Hari abantu nkunze kubona batwara imodoka, imbere hakaba hari imodoka, akabona imodoka iri imbere iri kugenda gake ahubwo agakomeza kugenda cyane kandi adafite n'aho ashobora kudepansiriza. Iyo agutunguye agafata feri kuko imbere ye hari inkomyi itumye afata feri, wowe hari igihe yawe ujya kuyifata mu buryo butunguranye kuko utari ubyiteguye wamugonze. Aribyo dukunze kubona abantu bagonga umuntu bamuturutse inyuma. Impamvu iryo kosa abapolisi baribara ku muntu wese waturutse inyuma, kuko iyo baje barakubwira ati niyo yaba yakugendeye nabi ugomba gusigamo umwanya uhagije kandi witaje hagati y'ikinyabiziga mukurikiranye. Ubwo urumva ikosa riba rifite wowe wamuturutse inyuma. Niyo mpamvu tugomba gutwara neza mu gihe imbere yacu hari ikindi kinyabiziga turi kureba, yaba ntacyo tugatwara bisanzwe nk'uko tuhabona. Icya gatandatu nakugiramo inama ni ukwirinda kuzimya imodoka mu gihe uri muri sirikirasiyo yo mu muhanda. Impamvu abapolisi batabikunda, hari igihe abanyeshuri bavuga ngo yanzimanye rimwe gusa ngahita nkuramo, nta nshuro n'imwe igenwe kuzima, cyane cyane muri sirikirasiyo, kuko babifata nk'aho imodoka yariye yazakuzimana ahantu mu isisiro rw'imodoka nyinshi ugafunga umuhanda, cyane cyane ahantu hari imodoka zikoreshwa cyane. Mukunze kubibona mu muhanda cyane nka za Kigali, aho imodoka ishobora gushiramo esansi igafunga imodoka nka 100 kugeza igihe abapolisi baje kurebera ikibazo cyabaye imbere. Ikindi kintu ari nacyo cy'ingenzi, cekinga neza niba itara rya feriyamu ryavuyemo mu gihe igiye gutangira ikizami. Hari igihe umuntu amanura feriyamu ikavamo igice, itara rigasigara muri taburo, ugahaguruka imodoka ikagenda kuko feriyamu irimo iryinyo rimwe, kandi burya umupolisi iyo abonye rya tara ricyaka wahita akubwira ko uri kugenda muri feriyamu kabone nubwo imodoka yawe iri kugenda. Kandi koko iyo arahita abikwereka, ahita akuramo feriyamu itara rikavamo agabato, nibwo feriyamu ivuyemo. Jya uyikuramo burundu mu gihe itara rivemo, gusa hari igihe riba ryarakwamiyemo, wowe ubanza ukayikuramo ukanayisubizamo ukareba niba ritavamo. Iyo ritavamo bimwereka mbere kuko hari igihe ashobora kubigutwikira. Ikibazo kiba ari icy'imodoka akagenda abizi.
buryo wanasobanura dukoze impamvu dukoze iki kintu. Impamvu banza guhagarara hano no kugira ngo utegereze ubanze urebe imodoka zifite perite zone zitambuke. Umaze kubona nta modoka isigayeyo nibwo ubemereye kugenda, uje ugahita winjira mu kagongane niba wari mu ikosa. Twagiye noneho ko nta yindi modoka isigayeyo katayisane, wirinde kugongora mu rugo hagati. Gake ugorora kare imodoka itararenga umuhanda, ukanagorora ureba neza kutagonga imodoka ziri mu mukono utari uwawe. Zikomeze cyangwa vitensi ya kabiri mu gihe kimara kwinjira mu muhanda wawe neza, kiba gikurikiyeho n'ivitensi mbere cyangwa kabiri. Gake hano kuri umuntu ugiye kwinjira aba agomba kubanza kureba haruguru no hepfo, nuko abonye wowe uri kure niyo mpamvu yigendeye. Hano muri muntu uparitse pasiteri ari aparitse nabi, ubona ko ari mu mukono wacu. Gawe bamwandikira hari nka polisi, ubona agakoreye ibiceri 200 bakamwandikira 25. Abantu batwara kwasiteri nabo ni nk'abamotari cyangwa abanyonzi. Iyo umuntu ikinyoteri umumotari yashyize mu cyerekezo kubereka ko kateye hari, urusaba kugenda gake nyuma ye, wabona yakomeje imbere yawe ari heza, nawe ukihuta ugakomeza ugashyiraho vitensi cyangwa gatatu. Yaje ntabwo itujugunya iyo ugeze kuri Sofia cyangwa se ku cyapa cya 60 uranze ukareba umuvuduko ufite niba wagenwa kugira ngo iyo Sofia itagukarita gufotora. Ya Sofia ifotorera 25 ira kamera irarenze. Ifoto imwe ni 25. Imwe ni 25. Umva kuno polisi ifoto yayo ibikubiye irenze y'abafotografi. Ako kanya ariko babyita muri short express. ni ifoto express. Niba nk'umuntu ubudepanjije kandi ari kwikorera nuko biremewe, ariko aba nuko twe tutihutaga, ariko nakabaye depanse na modoka turi kuka. Aha ni kuri zebra cross. Aba kuko batambuke muri zebra ugenda gake bakabanza bakambuka, ariko ari muri zebra wahagarara nubwo baba bakeneye kwambuka batarambuka. Imodoka kibaye tumusiga nabone zisigaye ziba kwishata. Iki cyapa ni icy'umuveterineri uvura imbwa. Imbwa ntirushanyije, imbwa nziza byatari. Aha ni ku karere ka Bugesera. Kwasiteri ari imbere mu modoka ya Excel itwara abagenzi ya kwasiteri ariko kugira ngo mu mahuriro y'akarere ka Bugesera neza. Kuri ribu ku muhanda uva kuri sitasiyo ya polisi turakatani iburyo kimwe. Vitensi ya mbere ushyiraho akambuye ukate witonze. Duturutse mu mihanda uva ku Gahembe turi kwerekeza mu muhanda ujya ku kibuga kuri site ya Bugesera habera ikizami. Abantu batahaza akagahana niko kajyayo mu marembo ya polisi aho bacumbitse. Siko barahacumbitse kandi ariho barara. Ako ni mu macumbi. Aho barara ubwo ni mu macumbi. Ni mu macumbi ko gatari wabo. Atari mu kazi watashye. Cyangwa se ukaharangwa hari dayari akaba polisi. Hari ikinambo ukatiraho. Dayari kinamba kuri polisi. Vitensi ya mbere kujya mu kibuga gake imodoka yawe kugana nta muntu bandatekana cyane. Agomba kwikomereza gake kuri site ya Bugesera habera ikizami ngaha. Iyi ni mashine ya F. Iyi modoka iri imbere yacu niyo bakoreraho automatique. Abantu bakeneye be automatique bazagana iri shuri. Apaforme na rasharite barazifite mu karere ka Bugesera. Hari kategori E, hari D1, hari moto, hari kategori zose muri rusange kuva ku ya mbere kugera ku ya nyuma. Umuntu wese yahafata kode atavuga ngo ni mu ntara ngo wenda ngo ari kategori y'abidahari. Kategori zose zirabona kandi n'ahantu hashyushye abari muvuma nyinshi n'abamotari ibintu byose hano babiri gukora. Hano abari muvuma ihagije umuntu wese yakifuza kuhigira.
ikibuga kinini cyane, parikingi, amakona, ahantu kwigira byoroshye. Tumeze tuci imbere ya kategori A ikamyo. Shoferi bakaba basabwa abashoferi yizera akagutuka. Yo none nejo gake tuzenguruka ikibuga cyose twireka abanyarwanda ahantu ikizami kibera bya nyabyo, reka twatuvuga tuba tutangana, tuba dufite metero nk'iz'uburiri. Iki ni igice cya parikingi, hari hepfo ni igice cy'amakona na tikosi, ubwo hari hepfo ni igice cya moto, hariya ni igice cya demarage, hariya mu itente n'aho abanyeshuri bicara mu gihe bategereje ikizami, iriya kari agatente gatoya n'aho abarimu bicara mu gihe ikizami kiri kuba atari bo bakoze mu kibuga. Site ya Bugesera iri kuri standard y'ibizami. Abamotari kuri kategori A hano niho honyine ziboneka ku rwego rw'ubwitabire bwabo buba buri hejuru cyane, ndetse no ku rwego rw'isi.